Eka musuhuze wewe wahisemo gukurikira ibiganiro bya televiziyo y'u Rwanda nkwifurize kugubwa neza nkwifurize kugira amahoro aho uherereye hose muhikaze kandi mu kiganiro impamba y'ubumenyi aho tuganira n'abanditsi ku bitabo baranditse tukabashimuza tukababaza akari murore tukababaza impamvu banditse tukabisangira namwe muba mukurikiye ibiganiro bitandukanye bya televiziyo y'u Rwanda abakunzi b'ikiganiro rero impamba y'ubumenyi ntimuge kure mube hafi tuganire n'umwanditsi ngende ntazinda Marcel igitabo twakiriye uyu munsi umwanditsi turi kumwe mu ruganiriro uyu munsi ninde nibyo tugiye kumara aka kanya tuganira igitabo twakiriye uyu munsi muri studio za televiziyo y'u Rwanda ni igitabo umwanditsi yise Ennemi de l'Afrique umwanzi wa Afrika ngira ngo nawe uhise wibaza ngo ese umwanzi wa Afrika ninde ni kibazo uhise utekereza nange nkimara kubona iki gitabo ku gifuniko cyacyo kava yacyo nkasoma iyi titre Ennemi de l'Afrique nahise nibaza ngo se umwanzi wa Afrika ninde byansabye kwinjira mu gitabo m'imbere kugira ngo menye uwo mwanzi ari uwuhe arinde ariko mwebwe akakanya ngiye kuganira n'uwacyanditse kugira ngo noneho atwibwirire imbona nkubone inyuba nkumve umwanzi wa Afrika ninde munyemerere twakire Dr. Rusa Bagirishya watwandikiye umwanzi wa Afrika Dr. turakwakire mu kiganiro murakoze cyane uri umwanditsi w'ibitabo ariko uyu munsi tugiye kuganira ku gitabo umwanzi wa Afrika abanyarwanda ubundi bagiraga umugani bavuga ngo uyu muntu akwanga umuhisha kubizi none wowe ntiwana bimuhisha wabishyize ku karubanda ubishyira mu gitabo kubera iki urakoze cyane kuri icyo kibazo Afrika ntigeze yanga umuntu n'umwe ariko Afrika yagize abanzi benshi ikibazo cya Afrika ntabwo bigize bamenya umwanzi wabo ntabwo twitumenya umwanzi wacu n'uyu munsi ntituramenya umwanzi wacu umwanzi wa Afrika wambe umuntu wageze muri Afrika ubwa mbere ni umuntu wavaga iburayi batugize bacakara baradukurunije baratwiciye abaturage badutije intambara nyinshi basenye ibihugu byinshi ariko n'uyu munsi umunyafurika azi ko umukunzi we ari umunyamerika ari umunyaburayi umba bari amerika n'uburayi sinzi kubitandukanye ko ni bamwe azi yuko umukunzi we ni umunyamerika n'umunyaburayi n'uyu munsi kikaba ari ikibazo iyo utazi umwanzi wawe wagutsinze biragoye kugira ngo umwigobotore uguma umufata nk'umukunzi nawe bikanamushimisha akumva ni byiza kuri strategie ye ku ntego ye kuko kutwanga ntugire ngo ni ikindi kwanga Afrika ntugire ngo ni ikindi nuko babonye Afrika ariyo irimo ibibatunga bananirwa kuyivamo urumva rero igihe cyose wumva ko ari umukunzi wawe ari nk'umubyeyi wawe biramushimisha kuko azabona uko haguma usomye igitabo profonde murabibona n'uyu munsi abanyafurika bazi yuko abanyaburayi ari abakunzi babo ari ababakiza ari ababatunzi Afrika ariyo itunze abanyaburayi wandika iki gitabo wavuze ku mamiliyoni y'abanyafurika bajyanywe mu mirimo y'agahato ku rupapuro rwa 20 wabyise ngo des millions d'Afrique ont été arrivés des forces de leur terre natale et transportés vers les Américains pour travailler dans les plantations de sucre, de tabac, de coton. Bajyanwa gukoreshwa imirimo y'ubucakara bajyanwa gukoreshwa imirimo y'uburetwa ibi byagize cyangwa se byongereye urwango rwo kuba baraje ubwabyo cyari ikibazo no kujyana abanyafurika bakajya kubakoresha ubucakara bigira uruhe ruhare mu gukomeza guhinduka abanzi ba Afrika mu kubajyana iyo tuvuze ngo barabajyanye ni ibintu tuba tworoheje cyane ntabwo babajyanye gusa urumva bageze muri Afrika mu gihe cy'1941 bahereye muri Gine muri Angola ku makoti ku bihugu byegereye inyanja byose kubazanaga amabato menshi batwaraga bangahe habaye resistance bararwanaga batwaraga bicaga benshi
gusumba nabo batwaye kugira ngo batware umunyafurika umwe bicaga nk'abandi 10 aho bajyanye amato babatwaragamo yaramatuma ni najya mu bantu 400 amenshi yaruhaga mu nyanja baruhaga yaruhaga mu nyanja harimo bashaka kutagenda bakabaruha banabishaka bakagenda bata mu mazi bakabajyana bakabageza muri Amerika bakabagurisha bakajya guhinga ibisheke bakajya guhinga itabi bakajya guhinga amakawa nibo bazamuye bira bihugu by'Iburayi uzumve kenshi iyo bavuga Liverpool cyangwa Manchester bazita capital de esclavagisme ni imigi yubatswe n'ubucakara ibyo bintu byahungabanije Afrika ku buryo nabasigaye ntabwo basigaraga bafite amahoro habaye ikibazo n'uyu munsi kigihari kuko birinjira no mu majene yacu iyo wahungabanye gutyo ntabwo bigenda ngo birangire bamaze imyaka 400 bahingisha abo banyafrika amafaranga bakuyemo kuko yirebye colonisation Afrika niyo yikolonije colonisation isaba amafaranga menshi ntabwo bari gushobora kuza kubaka amashome de fer gucukura amapetroli gutema ibiti badafite amafaranga kuko nayo bari bafite bataragira muri Afrika bayakuye mu bucakara ubucakara bwaraproduje cyane bagira byinshi babona amafaranga yo kuza muri Afrika igihe cya colonisation donc Afrika mu byukuri niyo yikolonije Docteur iyo uvuze abanyafurika bajyanywe mu bucakara gukoreshwa iyo mirimo y'uburetwa turimo kugarukaho uyu munsi ko tukibona umubare munini noneho wijyana uri umucukumbuzi uri umusesenguzi politike ya Afrika y'Uburayi ndetse n'isi yose nzi ko umaraho igihe ubisesengura ubu kw'abanyafurika bakijyana ko tucyumva bagwa mu mazi noneho nta waje kubatwara ibyo byitirirwa nde urumva iyo wagizweho ucakara ukagirwa na colonisation icya mbere utakaza icyo bita dignité humaine noneho utakaza estime de soi wowe witakariza icyizere ukumva ntabwo uri umuntu nk'abandi we bagufashe iri umucakara ntabwo bagufata nk'umuntu nk'abandi bagufata nk'igikoresho ubi igikoresho koko nawe ubwawe wumva utari umuntu uri igikoresho icyo gihe rero iyo utari umuntu wumva aho bagukuye wumva utakinashaka iyo utari umuntu wumva ushaka kuba mu bantu umunyafurika yononekaye kubera ibyo byatubayeho twatakaje iyo estime de soi twakaje dignité humaine dutakaza umuntu nizo ngaruka uyu munsi kujya iwabo ntugire ngo twumva iwacu ari ahantu ntugire ngo twumva turi abantu igituma tutazi umwanzi wacu uwo muntu n'umufata nk'umwanzi nicyo objectif y'iki gitabo ni ukugira ngo umunyafurika amenye umwanzi ntabwo tuzi umwanzi kuko uri umwanzi ntiwagwa mu mazi umusanga wowe wumva ko nta kintu ufite iwanyu ibyiza byose biri iwabo abantu beza ni bariya ukubwara kugize umucakara wumva ko byari binakwiye wumva ko utari umuntu ahubwo kugira umucakara bakugiriye neza byatumye ubi iwabo uzumve n'abantu ba Guadeloupe bavuga ati bon ati y'abasokuruza bacu bataza muri Kare du Bato ati ntabwo tuba turi muri Afurika Afrika bashaka umunyafurika ntayishaka ariko n'ejo bundi mu cyumweru gishize numvise inama yabereye Iburayi abafaransa bavuga ati Afrika turayikeneye gusumba uko idukeneye umunyafurika ntabyazi ariko hari inama muri Kedurusi bavuga ati dukeneye Afrika gusumba uko idukeneye ibyo niko kuri bakeneye Afrika barayikeneye kuva muri zira siècle n'uyu munsi barayikeneye n'uyu munsi ntibashaka kwivamo gusumba uko twe tubakeneye ariko kubera ya esclavagisme kubera ya colonisation itaranashira n'uyu munsi twebwe twatakaje icyo cyizere cyacu twumva ari twebwe tubakeneye twumva ari bo badutunze nibo nitwe tubatunze ariko ntabyo tuzi twumva ari bo badutunze niko bimeze nicyo tumubona abana bagwa mu nyanja bajya iwabo barumva ko nta kintu gihari kuko ntabwo afite umwanya ntabwo baduhaye umwanya wo twimva ko turi abantu tureba iby'iwacu tubimenye nicyo kibazo dufite Dr. Rusa Bagirishya yatwandikiye igitabo acyita Ennemi de l'Afrique umwanzi wa Afrika usomye ubonamo byinshi usomye wunguka byinshi ubona ibyo
tumeze nk'aho twahishwe ariko yabigarutseho ati iyo urebye hanini Afrika twari koronije ubwacu nitwe byinshi twabyiteye ne natwe tugomba kubyikuramo Dr. Rusa nsoma iki gitabo ubu butumwa n'inama ziri mugira abantu ngo basobanukirwe uyu mwanzi wabo natekereje ikintu uri docteri abantu ufite PhDs muri umuntu twandikira byo kugira ngo tuvumbure n'uwo mwanzi wacu mukadishyira mu ndimi n'ubundi zabo ubu nanone ubusa ubundi bukoroni iyo mwagiye mutwandikira mugashyira mu ndimi zacu twumva kugira ngo n'ubu butumwa bubu bwacu ubitekerezaho iki ntabwo ari ibintu bigoye kumva turi victime turi ndi victime wa colonisation iyo colonisation yatugeze izo ngaruka nyine iyo colonisation ntabwo ari rurimi gusa ahubwo n'umuco kumva yuko nize niba baraje bafata amashuri kugira ngo kwari kudukunda cyane kutwigisha gutube abintellectuel kwari kugira ngo dukure muri ideoloji yabo ukure muri ideoloji ye ururimi wumve ko ururimi ugomba kuvuga ururimi rwe kuko niwe muntu ugomba kwemera uko yemera usenga nk'uko asenga ugomba kurya nk'uko arya ugomba kuba nk'uko abaho nk'uko abayeho ukumva wowe ibyawe nk'ubu kuvuga ururimi rwanjye nkumva nini nkumva biranteye n'isoni numva mvuze ikinyarwanda nabi nta kibazo ariko mvuga igifaransa nabi nkumva ni complexe ndi victime ya colonisation ntabwo mbyifuza turifuza ko Afurika twagira ururimi rwacyo twandikamo ariko nk'uko twabaye victime kuri ekonomi twabaye victime ku muco donc nous sommes profondément nous avons ikintu bita etnocide ni genocide culturel bamaze kuduca umuco wacu nicyo tumubona dufite nibazo n'uyu munsi kugira ngo tuzabone independence totale biraguye igihe cyose n'amasengesho n'amasengero yacu n'amadini yacu adepanda ku Burayi no kuri Amerika natwe ni indi ntambara yo kugira ngo twibohore kiritirerema ndongo nanjye ndaboshye kwandika mu gifaransa ndaboshye ndacyaboshye ku rupapuro rwa 57 wanditse abolition de l'esclavage nuvuga ngo nihagarikwa cyase guhagarika esclavagism ubwo bucakara ubwo buretwa baduhozamo turabuhagarika dute niba bikitubata niba biki bigifata umwanya munini haba ari mu bukungu haba ari mu muco wacu ugasanga biraza bisumba ibindi iyi abolition wasanze inzira turi buce mari iyi ubundi abolition de l'esclavagism ntabwo ishoboka igihe cyose tukiboshye tukifite tutarabona souveraineté abolition ubucakara bwa imyaka 400 bo hageraho generation ntoya zigira ama resistance haba ama revolution batangira kujya bagira batoroka batwika n'ama plantation yabo noneho bafata icyemezo cyo guhagarika ubucakara no kubera bavuga ati n'ubundi twebwe guproduza turabiranye ubu dukeneye kwexploita tumaze kugira inganda turashaka kugira inganda ibyo twejeje muri mu bucakara tubihindure tubitransforme tukora inganda ntidukenera inganda turakeneye matière première iba muri Afurika ubucakara buve hano abacakara tuzana hano bagume iwabo bagume muri Afurika babe abacakara muri Afurika nuko colonisation yaje ibyo kugira ngo byumve neza nuko ari nabo bagaruye ntago urugero Liberia uhere kuri Sierra Leone babakuye mu Bwongereza bazana Sierra Leone babakura muri Amerika babazana Liberia haba n'ikibazo kuko baje ari abantu bamaze imyaka 400 hariya bavuga igikreyori batavuga n'ikirimi lokale na Sierra Leone nuko bati aba bazajya badufasha gukoroniza bene wabo bisitoranono icyo bita kolonizasiyo bavuga ko bakibucakara bitwa ko bakibucakara mu by'ukuri ni izina ryahindutse kuko kolonizasiyo yari travaux forcés yari imirimo y'agahato badahembwa nta bucakara butande uretse izina nicyo kimwe mu by'ukuri teorikema twashaka tugaho ko nta polisi y'ubucakara yabayeho kuko kolonizasiyo n'ubucakara bitandukaniye ku izina niba twarubaka amashome de fer tudahembwa ayo maigrise yose tudahembwa imihanda tudahembwa ibintu byose twakoraga tudahembwa
ubucakara burutubwo nubuhe icyo bitandukanye nuko twagumaga sur place nuko twagumaga mu gihugu batadutwaraga iwabo niyo difference yonyine none se docteur Rusa aba wise abolitionniste déterminé bamaramaje turabakurahe kugira ngo basi tubashe kubihagarika wenda bibu rugenda ariko tuvuge ngo ni urugendo rwareshyaga gutya tumaze kugenda intera nabwo wapima cyangwa se wamezira kuri uru rwego aba abolitionniste turabakurahe abolitionniste babayeho baba bake cyane n'uyu munsi barahari bake cyane bake batagira ijambo batavuga ngo bumvikane kuko barabaye igihe cya esclavagisme babita les ennemis plutôt les amis de noir baba France n'igihe cya colonisation cya décolonisation barabayeho igihe muri kuzayibona muri conférence de l'état na Potsdam muri 1945 kugira ngo bagira ikintu bise décolonisation ni Staline ni Uburusiya bavuze ati nimuve mu bihugu by'abandi no kugira ngo icyo gihe niho bakuye byiswe ko bagaritse na apartheid abo bantu bariho ariko ni bake cyane ugusigaye ifite imbaraga biratunanira kuyibohora ibyo uvuga rero urugendo rushoboka ubu muri iyi minsi ugusigaye iri kwitakaza imbaraga ni gihe cyiza cyane ku buryo Afurika ishobora no kwibohora Oksida kuko nta kindi kintu Afurika yazize izize Oksida l'ennemi de l'Afrique ni Oksida igihe cyose itaramenya ko Oksida ari ennemi de l'Afrique ntabwo tuzabava mu maboko contribution y'iki gitabo ni uko Afurika imenya ko Oksida ari ennemi tugacana umubano nta yindi solution gucana umubano kuko iryo jambo uko rikakaye docteur nta mubano wahigeze ubyumve neza nta mubano ushobora kubaho byo ni dushobora kubana ngusaba umpe inkunga ntabwo ari umubano ngo nta mubano dufitanye ariko bazi ko dufitanye umubano nta mubano twi tugira no gusida ariko kubera ko tuzamenya l'ennemi bazi ko dufitanye umubano nta mubano numwe wa gusida Afurika yigeze igirana nawo ni colonisation n'uyu munsi ibyiza rero ni ugucana iyo colonisation two kubyita umubano kuko nta mubano wigeze uhaba yego ikibikubwira ni uko ndagutegeka kuko uyobora abaturage bawe ndagutegeka ibyo uma urugero ni umufaransa utabimaye ndakwica shyiraho umuperezida nshaka ubwo se umubano uri hehe yego Dr. Rusa Bagirishya igitabo yatwandikiye akita l'ennemi de l'Afrique arasobanura uko uyu mwanzi wa Afurika yanditse mu gitabo cye wari we n'impamvu n'icyo twakora kugira ngo twivane aho habi yadushyize ku rupapuro rw'ijana na gatanu watangiye chapitre ya gatatu wise le conflit interne et la guerre civile nuvuga ngo umwiryane w'imbere n'intambara z'ubutita ko hageze aho hakabaho kwigenga noneho ibi byo bimeze bite biraturuka hehe uyu mwiryane w'indane w'imbere biratangaje ivuze ngo hageze aho kwigenga kwigenga byabaye ryari hari ibintu bazanye kandi ibihugu byinshi bya Afurika twizihiza itariki y'ubwigenge bayizihiza juste kuko budahari itariki y'ubwigenge barayijije cyane zane 60 kuko yarigize impungenge z'Uburusiya utabishakaga ariko Abarusiya ntibatwitaho cyane kuko ntabwo mu ideoloji yabo nta colonisation ntibari bakeneye Afurika byitwa yuko baduhaye ubwigenge baduha ubwigenge nabwita ngo iki ku izina n'icyitiriro bw'icyitiriro ariko batabuduhaye reka nkubwire mu bwigenge icyo bakoze baravuze ati turemeye guha ubwigenge ati ariko Afurika ntabwo haragira ko ibihugu byiyobora tugomba kuba hafi bakaba ari bashyiraho abaperezida abo baperezida bashyiragaho babaga abakozi babo ntabwo babaga abakozi b'abaturage babo nago urugero nk'urugero rwihuta rwumvikana cyane nka Senegal perezida Leopold Sédar Senghor yari depite muri France baramuzana abaperezida wa Senegal nk'uwo muntu ntabwo avuga ngo ayobeye abasenegali pour les senegali yarayobeye abasenegali pour la France anavuye ku butegetsi yasubiye gukora muri France n'ubu yari inzigira ngo apfirayo abana anavuyeho bashyiraho undi nawe uvuye muri France wakoraga muri France
Donc, au France, ni vous pouvez chercher à président. Ubwo va président, on va vous gagner une guide, une égoutte. Nous, on va chercher un matour. Un matour, là, on va nous amener uharacyari n'ibihugu bya Afrika bigikoresha faranga rigeriye n'uyu munsi aho yo muri zo PEOC da wavugaga ibihugu byo muri Afrika bifite faranga se nibingahe nibingahe natwe turi nta igihugu cyo muri Afrika gifite faranga nibike cyane kandi dufite amafaranga yacu Dr. Rusa franc rwandais franc burundi franc congolais na amafaranga yacu gute sobanurira franc belge kubira ubirigi bwakomejwe no France bakoreshaga franc belge franc France franc belge idoha franc burundi idoha franc congolais idoha franc rwandais France nta franga tugira ni FMI itegeka igendera ku idolari n'ubugire ngo ubugande bwo barafite ne shilingi dépend kuri ya dépend kuri pound donc nta franga tugira abantu bafite ihugu byo muri Afrika bifite faranga icyo nzi ni Zimbabwe na Libya ari rifite hari ibi ariko nibike cyane bifite faranga ryabyo rero igihe cyose udafite faranga udafite independence birumvikana ntufite na independence monetaire rero sinzi igituma mvuga ngo dufite independence tudafite na mone yacu tidufite mone yacu reka nguhe urugero nk'ubu n'ifaranga ryacu ritekwa na FMI n'ubidorari rizamuka rikagira hariya turahaha mu Bushinwa dufite souveraineté dufite indépendance twazana reserve z'amayuan kuko 98% kw'ijana duha dutunzwe n'u Bushinwa ntabwo duha muri Amerika icyo gihe iri dorari ubona ryajya rigura amafaranga 300 y'amanyarwanda kuko ifaranga rigira agaciro kubera ubukeneye igihe utari ikeneye nta gaciro rigira kuko ni loi d'offre de la demande ntabwo idolari ifite agaciro kubera rigafite intrinsèque rigafite kubera turikeneye yego tutarikeneye nta kibazo twagira ariko wasanga tubikoze gutyo ugasanga tugize ikibazo na FMI tugize ikibazo na Amerika kubera tudafite ya souveraineté nako Dr. Rusa hari ikintu wagarutseho cyane ONU Organisation des Nations Unies warayise ngo ONU ngo ifite umwanya w'umwihariko ngo parmi ses ennemis l'ONU occupe une place particulière ngo bien qu'elle a été créée avec pour l'objectif de promouvoir la paix, la sécurité et le respect des droits de l'homme dans le monde entier nubwo yagiriyeho kubungabunga amahoro kuzana umutekano n'uburenganzira bwa muntu ariko we warayise uti ifite umwanya w'umwihariko muri aba banzi ba Afrika ONU bije mite ikibazo ONU ntimuyizi ntibayizi abanyafrika benshi ntibazi ONU ONU ijyaho yaramplasaga ikintu bitaga Société des Nations nyuma y'intambara ya mbere ya BCS ngo iyikuyeho kubera itashoboye guhagarika intambara ya kabiri ikabaho ONU igiyeho kwari kugira ngo ntihazagire intambara isubira kubaho kuko ni sécurité collective ariko bavuga ati nta ntambara izasubiraho kuri kontinent ya Europe twe ntitwarimo kuko ONU imaze kujyaho imaze imyaka 65 hari hamaze kuba intambara 60 ariko apana i Burayi kuri kontinent ya Europe ntayihari urumva rero ONU si yacu ntigeze ihagarika izo ntambara muri Afurika zarabaye muri Afurika n'Uburayi bw'Uburasirazuba kuko ntabwo bwari Uburayi buriya zayi gusira vi ntizitwaga Uburayi n'ubahita nuva Europe ntabwo yitwaga Uburayi ONU rero si yacu ONU ni Amerika n'Uburayi bw'Uburengerazuba icyo tuyishaka mu ntacyo nzi none se ni gute ONU yitwa Nations Unies twe tuyibamo gute niba Uburayi igihugu Afurika iruta kontina Afurika iruta inshuro eshatu ifite ibihugu bitatu bifite droit de veto kontina Afurika iruta Uburayi inshuro eshatu ntigira ijambo muri ONU ntigira ijambo muri ONU umwanya bayiha ni uwuhe ni umwanya wa gatandatu atacyo uvuze bya bintu byo kukubeshya
uriya mwanya wa gatandatu ya sekretariya niwo mwanya wa gatandatu niwo mwanya wa nyuma muri bona niwo bashobora gushyiramo umuntu wo muri Tsiere niwo bashobora gushyiramo umuntu wo muri Afurika ariko imyanya ya ONU imyanya ya Banki Mondiali imyanya ya IFMI ni iby'abanyaburayi n'abanyamerika twe turi mu bintu bitari ibyacu tukwiye kubivamo ONU ni dukwiye kujyamo na gatandatu nta kitumariye Dr. Rusa uku kwihesha agaciro abanyarwanda inzira twayobotse usanga bitangiye cyangwa se bimaze kuduha ubudasa mu bindi bihugu bya Afurika yurebye no muri imyaka 30 ishize uku kwihesha agaciro abanyarwanda batangiye ino nzira abanyafurika bayihuriramo gute kugira ngo nibura babashe kwigobotora ubwo bukoloni wakomeje ugarukaho ni byiza cyane ku Rwanda ariko byaba byiza dushoboye kubikwiza muri Afurika Afurika gukora yonyine nta kiba bimaze Urwanda biba nubikora byonyine ntibizanaramba. Urwanda ni igihugu. Ni igihugu kitari kiri mu bindi bihugu. Ni byiza cyane kandi bana n'abandi babikunda. Ariko dukwigushyira hamwe tukabikorera hamwe. Hari ibintu byinshi Urwanda rukora rutagomye gukora rwonyine. Kubikora rwonyine ntacyo bizatumarira. Birakeneye uko tugira influence duhereye muri aka karere. Tukagira influence muri bihugu duturanye tukaba bamwe hari ikindi gitabo uzakibona cyitwa Afrique fédérée de l'Est u Rwanda kubera histoire rufite kubera mwese mwibuka le printemps des machettes 1994 kubera histoire rufite ikintu rwakungura ibindi bihugu ariko ntacyo bizabimaze tubigumanye twenyine ntacyo bizabimaze tubikwize hose dusangiye uya duhere iwacu no mu karere no Afrique fédérée de l'Est duhere Congo Rwanda Burundi Tanzania dushobora kugira bloke tukagira igihugu kizima abantu bose bakwamvia igihugu kimeze nka paradiso kitandukanye kitagira ubukene kitagira conflict igitabo Ennemi de l'Afrique cyanditswe na Dr. Rusa Bagirishya nabasogongezaga impamba n'ubundi ntago igomba kuzura ibitugu ariko nawe iki gitabo uzakishakira ugisome umenye byinshi bikirimo umenye nuko twakwigobotora uyu mwanzi wa Afrika Dr. Rusa yagarutseho muri iki gitabo cye Dr. uwashaka iri riba riri mu bwenge kuza kwivomera yarisangaye hari coffee shop hano i Musambira Kwa Stafford. Ariko mu cyumweru gitaha ningira ubushobozi nshobora kuzabishyira mu kirezi. Hanyuma hari n'abandi babisabye nka Karungi na Huye nshobora kuzabikwiza. Igitabo Ennemi de l'Afrique umwanya ntabwo watwemerera guca mu gitabo umuzingo ungana gutya amapaje agera kuri 280 ngo tukiganireho muri uyu mwanya biba ari ukubasogongeza namwe mukazakishakira ahavuze haba ari Musambira kwa Stafford Coffee haba ari ukujya muri library y'Ikirezi yavuze ko wakigezayo vuba ndetse n'ahandi henshi azagenda agarukaho azakijyana maze wisomere umenye umwanzi wa Afrika tumenye n'ukuntu twagenda ducukubiri no gukomeza gukoronizwa ducukubiri no gukomeza kuba abacakara cyangwa se imbata zabo yagendaga agarukaho muri iki gitabo nimunyemerere nshimire Dr. Rusa ku butumwa wakubiye muri iki gitabo kandi n'ibindi bitabo wanditse rwose tuzakomeza tubyakira tuganire ku byo wakubiyemo turagushimiye cyane murakoze cyane nanjye ndabashimiye munyemerere rero nshimire namwe mwese abakunzi b'ikiganiro impamba y'ubumenyi tuzajya twakira abafasha umwanya wabo bakandika natwe tubaho uyu mwanya kugira ngo bababwire ibyo banditse maze mushake ibitabo byabo mubisome kura utabaza ugasaza utamenye wakura udasoma ugasaza udasobanukiwe reka mpinira hangaha ikiganiro impamba y'ubumenyi naho ubutaha nari ntazinda Marcel Imana ibane namwe.